Turi di Rwanda uyu mwaka ni irushanwa ryiteguye neza ku bakinnyi kuko bamaze igihe Musanze bitegura Turi di Rwanda ndetse twagize na competition zitandukanye mu buryo bwo kwitegura Turi di Rwanda navuga ko rero kuri kote y'abanyarwanda isiganwa turyiteguye neza nta kibazo ku buryo umuntu yari cyo yakwizera muri risiganwa ubwo harimo stage no gutwara wenda turi muri rusange mu ntangiriro urebye uko nabandi biteguye n'umutekinisi wenda ari uburyo mamwe arabakurikiye nkurikije uburyo ikipe y'u Rwanda ihagaze nkakurikiza n'andi ma ekipe yaje burya yo turi Rwanda igiye gutangira cyangwa indi competition yari yose hari amakipe yahabwa amahirwe iyo Rwanda nayo yari ihabwa amahirwe kuko tugiye gukinira wacu turahamenyereye twariteguye ariko ntabwo nabura kuvuga ko buri ikipe ije hanga ifite intego yo gutwara Turi di Rwanda natwe rero niyo ntego yatuzanye gutwara Turi di Rwanda bitashoboka tugatwara etape nyinshi zishoboka nabakinnyi 9 bahagarariye u Rwanda kugeza uyu munsi umuntu yavuga ngo abo bakinnyi bahagarariye u Rwanda umuntu yizere ko bazitwara gute cyangwa se bameze gute muri rusange abakinnyi navugaho cyane n'abakinnyi ba ekipe nationale kuko nibo twamaranye igihe twitozanya ariko na Mesta nayo nabakinnyi b'abanyarwanda barimo batatu ndetse hari na Muhoza Eric uri muri Bikeage aho bakinnyi ko nabavugaho nuko abonzi barashoboye navuga ko bashoboye kugira icyo bakora muri Turi di Rwanda kuko Turi di Rwanda ni competition y'imisozi kandi ndazi ko bose na ba grimper bose nabazamuka imisozi ndumva rero abahagarariye u Rwanda muri rusange bazitwara neza bazakubasha kugira ngo bitware neza.